bashobora kuba badakunda Reyo ari Reyo ubwa umutoza ategekwa n'abayobozi bakuramo. Ndabivugira impamvu imwe cyane. Mwireneza mwese mukurikiye KGD TV Rwanda, turashimira abakoze subscribe ndetse n'abakomeje kudukunda no gusharinga ibyo dukora, kandi n'abatarakora subscribe ntugende udakoze subscribe, kuko gukanda kuri subscribe uraba uduteye inkunga ikomeye cyane. Uyu munsi rero tuje kugana ku ngingo ikomeye cyane, nshaka ko duhita twirukankiramo cyane, ntabwo tutinda. Mu Rwanda tuje kugana cyane ku ngingo ijyanye n'amakuru y'imikino cyangwa se n'ingingo cyangwa se topic ijyanye n'umupira w'amaguru. Mbere yuko dutangira ingingo yacu, ndashaka kubabwira ko Ferwafa yamaze gutangaza ko abatoza basaga 600 batse kuzatoza ikipe y'igihugu Amavubi. Ferwafa rero yavuze ko izakora uko ishoboye kose kandi igatoranyamo umutoza ubifitiye ubushobozi. Impamvu rero duhere muri Ferwafa nuko bavuga ngo burya ngo umwera uturuka ibukuru ugakwira hose. Ferwafa yo muri uyu mwaka itandukanye na Ferwafa y'ubushize, kuko Ferwafa ni ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ariko ryagiye rirangwa n'imiyoborere itari myiza. Usanga aho abayobozi runaka babogamira ekipe runaka kugira ngo itware ibikombe cyangwa se ibeho irusha izindi, cyangwa se ugasanga hari amakipe afatwa neza kurenza ayandi, nyamara mu makipe 16 yose intego iyo bari gutwara igikombe bibangwa n'amategeko yakabaye applied mu buryo bungana. Ibi rero kubera imiyoborere mibi yagiye iranga Ferwafa, sibyo wenda ubu ngubu bitangiye kujya mu ngiro, kandi nabwo Shema Fabrice perezida wa Ferwafa bantu bakundaga bya bindi byahahise byabanje kubagora cyangwa se bikomeje no kubagora kugira ngo biyumve kuba bakunda imiyoborere ye. Yagiye ahindura byinshi amategeko, ashyiraho inzego runaka, bigaragara ko rwose biri kugenda bikosoka. Uyu munsi rero turashaka ko tuganira kuri Rayon Sport. Rayon Sport yo mu myaka nibura 7 ishize, ariko mbere yuko tuganira kuri Rayon Sport ndashaka ko mbanza kubabwira perezida ba ekipe ya Rayon Sport kuva jenoside yakorewe abatutsi iba mu 1994 tugeze ubu ngubu. Uwa mbere yari Paul Ruhamyambuga, hakaza Rumongi Ronje, hagaruka nanone Paul Ruhamyambuga, Omar Nzamwita, Shaire Ngaramba arayobora, Paul Muvunyi arayobora, Dr Emile Rwagaconda arayobora ariko uyu yayoboye inzibacyuho, hanyuma Valence Munyabagisha arayobora, Albert Rudatsimburwa arayobora, Murenzi Abdallah araza arayobora, hazaho Ntamaka Theogene, Gacinya Chance Denis arayobora, Paul Muvunyi aragaruka nanone, hanyuma Paul Muvunyi avuyeho asigaho Munyakazi Sadat. Munyakazi Sadat agiye haza Jean Fidel Uwayezu, uyu waje mu buryo abareyo batemeranyagaho, hanyuma nyuma ya Jean Fidel Uwayezu haza Tade Twagirayezu, uyu nawe waje gusezera nyuma y'umwaka, hanyuma haza uwitwa Murenzi Abdallah ariwe uri kuyobora kuri ubu ngubu, ariko we ayoboye inzibacyuho y'amezi 3 bari bahawe na RGB. Impamvu rero tuhereye muri ibi ngibi ni ukugira ngo mwumve niba mu myaka 31 Rayon Sport yayobowe n'abaperezida 17 kugeza ubu, ngo
biragoye ko umuperezida yamaraho manda y'imyaka ine ahabwa, ko niba ari imyaka ine ukabona n'abaperezida 17 urumva ko ntago impuzandengariro. Rayon Sport yagiye irangwa n'imyumvire cyangwa se imiyoborere mibi, ariko by'umwihariko cyane cyane mu myaka 7 ishize byatangiye ku bwa Sadate, ubwo Paul Muvunyi yagendaga agasigaho Munyakazi Sadate. Munyakazi Sadate hari ibyo wenda yabonaga bitagenda, kubyihangana bishobora kuba byarabanje kumugora, yandikira umukuru w'igihugu amumenyesha ibibazo byose biri muri Rayon Sport, amenyesha amaruswa n'ibindi byose. Bego iyo baruwa ndakeka yaragiye igera ku bitangazamakuru. Nyuma yaho Sadate yarayoboye, biza kwanga, RGB ibivangamo, nibwo hatowe uwitwa Jean Fidel Uwayezu, bivuga ko yazanywe na RGB mu buryo ariko butavuzweho rumwe. Rayon Sport muri imyaka 7 nta gikombe cya shampiyona bafite. Rayon Sport kandi mu myaka 7 bafitemo igikombe cy'amahoro, icyo gihe yagitwaye ari kumwe n'umutoza hari ingingo Francis Mbaya Christian. Nyuma ya Fidel niwe wagitwaye kuva Uwayezu Jean Fidel, hanyuma twagira Yezu Tade aje biramugora. Ariko icyo maze kubona, yaba bitwa abasaza, yaba bitwa ko bakunda equipe ya Rayon Sport, hari ugushidikanya bashyira mu bareyo cyangwa se bashyira mu bantu bakunda umupira w'amaguru. Rayon Sport uyishaka wese azana iturufu yo kuvuga ngo nzazana bisi. Bisi yabaye iturufu kugaruka kw'aba basaza, kuko ubundi bari barabirukanye muri ekipe, bari barabashyize ku ruhande. Iturufu bazanye rero, bazanye bisi kuko bazi neza ko abareyo cyangwa se abantu bakunda Rayon by'ukuri bakishimira kubona ekipe yabo igena muri bisi nziza nk'iyo umukeba wayo igenderamo ubungubu. Kubera icyo cyizera abareyo cyangwa se ayo marangamutima abajyanira kuba ekipe yabo ya Rayon Sport yabo na bisi, ibyo byabahaga ubushobozi ndetse no kwigarura amarangamutima y'abari mu batore bagatora babandi. Ariko ikigaramaze kugaragara nuko aba basaza cyangwa se abitwa abasaza bashobora kuba badakunda Rayon ari Rayon ubwayo, ahubwo bakunda icyo bakuramo. Ndabivugira impamvu imwe cyangwa se ebyiri. Rayon Sport ni ikipe yakabaye, ugereranyije umubare w'abayikunda, yaba bano bantu bari bazi kumanaginga buno buryo cyangwa se aba bantu, ntabwo Rayon Sport yakabayeho mu buzima irimo kugeza izi saha iri gusafaringa. Aba bose bahuriye ku kintu cyitwa ngo tuzajya duhaha ariko natwe tugira ikintu dukuramo. Nugenda muri aba perezida bose nagusomeye cyangwa se nakubwiye, uzasanga buri gihe cyo kugura igura n'igurisha iyo rigeze bagura abakinnyi batari munsi nibura y'abakinnyi 4 impuzandengo. Hari abo bagura 6, hari abo bagura 7. Ukibaza ekipe nzima ifite umurongo ngenderwaho igura abakinnyi bashya mu kwezi kwa mbere, ikagura abakinnyi 6 kubera indi nyungu baza gukura muri ba bakinnyi bagurwa, no kumera nkaho bahangana no kuvuga ngo niba Tadeyo avuyeho Murenzi Abdallah akaza akamera nkaho asenya ibyo Tadeyo yakoze. Niba Tadeyo aje agasenya ibyo Jean Fidel yasize akoze, niba Jean Fidel aje agasanga ibyo Sadate yakoze arabisenya, Sadate akaza agasenya ibyo Paul Muvunyi yasize. Nuko gukora Rayon Sport igenda yivangavanga, ugasanga kubera amarangamutima bazi ko nitubwira abafana cyangwa se abakunzi ko tuzanye bisi, bakagenda neza bagateka ikintu neza bagapanga umutwe,
yewe n'abafatanyabikorwa bakabashaka kabisa bakabagaragaza ko bahari Airtel ndetse na Yasco ndetse n'abandi ko bazafatanya kugura bisi. Muribuka ibyabereye muri Zaria Court rwose byari byaruzwe ko bisi izagera mu Rwanda ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10. Kuva kuri iyo tariki 25 kugeza n'izi saha Rayon Sport iracyagenda muri Coaster. Urumva umuntu niba yarakugira icyizere akubwira ko ugiye kumuzana bisi, none muri ayo mezi 4 asaga uko tubaza kwa 11, kwa 12, kwa mbere, kwa kabiri, nta na hamwe ubuyobozi bwa Rayon Sport bwigeze bwicara ngo busobanura Bareyo impamvu bisi itigeze iza nk'uko byari byatangajwe. Ahubwo byagendwaga bivugwa ni ihangana hagati y'abayobozi. Byageze ubwo komite yose yari yaratoranywe na Bwana Tadeyo yose yagiye itandukana, ariko bikavugwa ko ari uguhangana. Bamwe barakorera bahozeho, abandi barakorera Tadeyo, abandi barakorera biza kugeraho inzego z'ubuyobozi za Rayon ubwazo zitangira kwivangira. Ati noneho turazana Abdallah nka CEO. Hanyuma Tadeyo ati ese karye umuyobozi kuki ibi mutagomba kumvisha inama giye nkishakira CEO kandi twege tuzajya dukora. Ibyo byazanye intambara kugeza ubwo Rayon Sport y'ubu ngubu uyireba ukabona nta merekezo ifite. Umukino wahuyemo Rayon Sport yakinemo na APR, ubwo APR yatsindaga Rayon Sport ibitego 4-0, 4-1. Biratangaje kubona abakinnyi bashyashya batandatu umutoza ategekwa n'abayobozi, atari staff technique. Mu nyumve neza, abayobozi bakaza bagategeka umutoza ati twege turashaka abakinnyi bacu twaguze bashyashya, aho umuvugizi w'ikipe babanje kumuhindura. Ngabo Robben babanza kumukuraho bashyiraho uwabo, wa wundi bumva ibintu kimwe, wa wundi basangiye inyungu, bya bindi bakura muri Rayon. Babanza kumushyiraho ubwabo. Umuvugizi aje araza noneho asenya ibyo Tadeyo yakoze burundu, avuga ko abakinnyi bose Rayon Sport ifite ari abaswa. Ukibaza niba ikipe iri guhatanira igikombe mu kwezi kwa mbere ntabwo iri kure y'amanota ishobora gutwarira igikombe, iya mbere ntabwo yirushaga menshi, gutuma umuyobozi aza aho kugira ngo atere courage abakinnyi, atere imbaraga abakinnyi, ababwire ko byose bishoboka, akaza agahita basenya akababwira ngo mwese muri abaswa, abakinnyi bose dufite Rayon Sport ni abaswa. Kubera iki iyo imvugo yavuzwe kugira ngo abareyo bitewe nuko babonaga koko harimo gutsindwa bibashyiremo koko abo bakinnyi ari abaswa. Ariko kibaza nk'umukinnyi uri bwumve iyo mvugo bugacya mu gitondo ukamusaba ko aza kugukinira, uwo mukinnyi yakina bingana iki? Yakina ashizeho uwe mutima. Serumugo ari agira gutya aragenda, ariko agenda mu buryo bamwe bavuga ati hari abamuburiyeho komisiyo, abandi ntibayabona. Rayon Sport irangije ifata abakinnyi batandatu bose yaguze, ya Bangara n'abandi bose ibashyira mu kibuga. APR FC iraza ibikora neza, itsinda Rayon Sport ibitego 4-1. Nyuma nta muyobozi n'umwe wa Rayon Sport yaje ahagaragara ngasabe imbabazi abafana, kuko andi makipe dusanzwe tuyibona iyo ikipe yatsinzwe bikomeye nk'uku nguku, yaba umutoza yaba ndetse n'ubuyobozi bwa ekipe, cyane cyane nka Rayon Sport igendera nk'umuryango w'abanyamuryango cyangwa se association, ngo azasobanura abafana icyabaye ndetse no kubasaba icyizere. Nta buyobozi n'umwe waje mu buryo buri official. Byakorwaga gute rero? Ahantu bijya gupfira ni hahandi ikipe z'umupira w'amaguru mu Rwanda
zikoresha abanyamakuru b'umupira w'amaguru cyangwa se bavuga amakuru ya siporo, bagakoreshwa bakishyurwa, bakavuga ibidahari byiza bagamije gukurura babareyo kugira ngo babone inyungu. Rayon Sport igakoresha abanyamakuru, yewe hakaba hari n'abanyamakuru bagiye binjira cyane mu miyoborere ya Rayon Sport ndetse n'andi makipe, cyane cyane mu igura n'igurishwa, aho abanyamakuru baretse wa mwuga wo kuba abatangazamakuru cyangwa se abigisha, baba ahubwo abakomisiyoneri b'umupira w'amaguru. Munyumve neza, hari abanyamakuru bo muri siporo bakoreshwa nk'abakomisiyoneri, bataye indangagaciro z'umunyamakuru bafata indangagaciro z'ubukomisiyoneri. Umukomisiyoneri ni umuntu ushaka kukumvisha ukuntu inzu ari nziza cyangwa se ikintu ari cyiza, kandi abizi neza ko uwo mukinnyi afite imvune. Rayon Sport yagiye igura abakinnyi bakaza bakayihombera burundu, kuko aka kanya nta kuntu wambwira ngo Bingbelo yaraje, Jaro araje, nta kintu na kimwe akoreye Rayon Sport, ariko Rayon Sport ishyura. Iyo bigeze muri iki gihe kigura n'igurisha, bano bayobozi bakora ku buryo ki bagura benshi bakirukana benshi, kugira ngo hazagire abagenda barege, hanyuma aya mafaranga azavamo bamere nkaho bari buyagabane. Kuko ngewe nisa sindiyumvisha uburyo ki, ibi ni ibitekerezo byanjye bwite, munyumve neza, sindiyumvisha uburyo ki Mercato imwe ikipe igenda igashora miliyoni zigera muri 40, ariko ikananirwa guhemba amezi 2 iberemo abakinnyi wari ufite bagukoreye akazi muri icyo gihe, wananiwe kubahemba, ariko uraza kubona amafaranga yo kugura abakinnyi kubera ko hariho komisiyo zawe. Mu gihe babandi basanzwe ntabwo uri kugenda umubwiye ngo okay, ngo ndani nguhemba ndaza kukataho udufaranga ngo nyine ngo ndaza kuri komisiyo. Niyo mpamvu imiyoborere ya Rayon Sport, abayobozi bose baza muri Rayon Sport abenshi baza kubwinda zabo, ntabwo baza muri Rayon kuko bayikunze. Kuko bayikunda Rayon Sport ntabwo wabona ikipe itsindwa ibitego 4 ntuze ngo usobanure icyabaye. Rayon Sport ikagenda ikabaho muri icyo kintu cy'umwijima. Abanyamakuru ubigezweho ko abanyamakuru batangiye guterana amagambo, wowe ugurira ekipe, wowe ugurira ekipe, wowe ugurira ekipe. Wowe ubivuga urahamanya n'umutima wawe ko nta kipe yigeze kwegera ngo uvuge ibintu bitari kugira ngo wishyurwe. Nta munyamakuru nza kuvuga hano izina. Hari itangazamakuru imaze iminsi ryica umupira w'amaguru, ari nayo mpamvu uyu munsi RMC, ishyirahamwe ry'abanyamakuru bigenzura, batangaje ko bari kwibutsa abanyamakuru inshingano ndetse n'indangagaciro zabo. Kuko abanyamakuru baretse cya kintu cyo kwigisha, cyo gutara amakuru, cyo kubwira abanyarwanda amakuru, baba komisiyoneri. Umunyamakuru wo kuri radio A aragenda akataka mugenzi wo kuri radio B, akamwita igisamba, akamwita igicucu, akamwandagaza, yibagiwe ko uwo nguwo avuga ari umugabo wubatse ufite abana. Ejo n'ejo bundi abana bazumva ibintu bivugwa ku mugabo mugenzi wawe ari ibintu by'ibitera soni, ariko ugatinya kugatuka umugabo mugenzi wawe. Banyamakuru mwigaye, kuko ibi bintu ntabwo ari byo. Niba umuntu mugenzi wawe ari umugabo mugenzi wawe yarakoze ikosa, genda umwegere. Ubaka kanya habayemo ihangana ry'amaradiyo, radio A na radio B na radio C biri guhangana na radio D, cyangwa se radio D na radio A biri guhangana na radio C. Ibi bintu birakwiye ko bicika. Imiyoborere ya Rayon Sport ku munsi w'ejo ku mugoroba, Ngabo Robin yasezeye ku kuba umuvugizi ndetse n'umuntu wakoraga ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sport. Bayobozi ba Rayon Sport ndashaka kubaza ikibazo kimwe. Mwabonaga Ngabo by'ukuri adakora inshingano ziwe? Ese mwebwe mwakoraga inshingano zanyu uko bikwiye? Ndashaka ko tubanza kumva ikiganiro Ngabo Robin yatanze, hanyuma kuri ubwo yarari kuri Radio 10 yasobanuye byinshi
birimo amarangamutima akomeye. Turabanziriza ku ibaruwa yanditse asezera Barayo, hanyuma tugaruke mu kanya. Emotions uvuga ngo ubundi abakinnyi nk'iyo bagiye gusezera nka club wenda bagirimo ibihe byiza cyangwa se baramazemo imyaka myinshi, bakunda kugaragaza ko bababaye nyine kuba bagiye gusezera, bagiye gutangaza iyo nkuru yo gusezera. Ariko kuri Ngabo we ngo ni emotions ni mbamutima zivanze, hari inziza n'imbi, inziza n'izitari nziza. Ubwo gende kubisobanura, ariko nyiri kubyandika ndaza kubijyamo mu mizi, wowe hera ku nyandiko gusa. Aravuga ati nsezeye kuri club, nakwishimira kuba narakoreye mu gihe cy'imyaka 6. Nishimiye kuva 2018 kugera 2020. Nakwishimira kuba narakoreye mu gihe cy'imyaka 6 nka communication manager ushinzwe itumanaho. 2018 wari urugendo rw'akataraboneka gukorana n'abakozi bagenzi banjye kandi dukorana neza cyangwa se mu bwitange, twubatse ndetse tunazamura digital platforms cyangwa se imbuga nkoranyambaga nyine, tuzigeza ku 440 bazikurikira haba kuri X, Instagram ndetse na YouTube. Ikintu nzahora nishimira ngewe ubwanjye, nubwo ibihe bishize have been challenging, nubwo ibihe bishize habayemo ibingora, ngo baraza kumbwira niba ndi kubisobanura neza. Nubwo mu bihe bishize mu bihe bishize habayemo ibingora, ubuyobozi bugahitamo indi nzira, nubaha ndubaha icyemezo cyabo, ndetse nkaba ngiye ntacyo, nkaba ngiye mfite ibyo nzibukira ku ikipe, good memories. Ngoba ngo ngiye nemye ariko mfite ibyo nzibuka. Ndifuriza Gikundiro intsinzi mu bihe biri imbere, nkaba ngiye kwita ku kazi kanjye nk'umunyamakuru wa siporo kuri Radio Disi na TV10. See you soon. Ubu ni Ngabo y'Icondo. Aha rero Ngabo y'Icondo barimo basoma ibaruwa yiwe, ibaruwa yuje amarangamutima, kuko turabizi neza ko uyu Ngabo Robeni ari umureyo w'ukuri. Reyo ikipe y'ukuri, umuntu wese wayikoreye cyangwa se wayibayemo, uyikunda by'ukuri ababazwa n'ibihe bibi irimo. Uyu Ngabo y'Icondo cyangwa se Ngabo Robeni yabaye umuvugizi wa Rayon Sport ku 2018 kugeza 2020, arongera agaruka nyuma kubwa ba Jean Fidel, yakoze akazi gakomeye nkuko babyivugira. Bivuga ko rero nkuko nawaza kubidutangariza, Ngabo Robeni yagambaniwe n'ubuyobozi bukorana n'itangazamakuru ry'atangazamakuru ba komisiyoneri, kubera ko Ngabo y'Icondo cyangwa se Ngabo Robeni ubwe yivugira, avuga ko hari igihe kimwe Rwagacondo yamuhamagaye ubwo aramubwira ngo fata ifoto yanjye ukore nka graphique mu gihe cy'iminsi mikuru, ngo ushyireho ifoto yanjye, nurangiza wandikeho ngo Vice President yifurije Abareyo umwaka mwiza cyangwa se Noheli n'ubunani, ibintu nk'ibi. Ngo hari abantu bo muri Kameruni dukorana cyangwa se nshaka kubyereka.
munyumvire b'abayobozi bifuriza neza Rayon Sport, nta no kuvuga ko ari abareyo akorera, ahubwo kujya twifuriza abareyo umwaka mwiza, ahubwo ni ukugira ngo yirate ku bantu bo muri Kameruni ko ari umuntu ukomeye cyane muri ekipe. Ibintu biteye agahinda. Ngabo rero nk'umuntu wize communication, we yumvaga ko iyaba nibura ari Paul Muvunyi, kuko niwe wari president wa board, ariko president wa board nta kintu abivuzeho, nimwana bikoranye mu nama ngo mubyumvikaneho, ahubwo kubera inyungu zawe bwite. Either ushobora kuba uri bubwira abo bantu bo muri Cameroon ati dore ekipe yacu birakunzwe, mwagira gutya, ibyo byose mukumva ko ariko bimeze, ekipe yapfuye mu miyoborere ku buryo bukomeye. Ndashaka rero dukomeze twumve icyo Ngabo Yicondo cyangwa se Ngabo Robin atangaza by'ukuri n'igi cyamuteye kuva muri Rayon Sport. Uyu Ngabo turi kumwe aha ngaha agiye kutuganirira Rayon Sport nka Ngabo wari ushinzwe itumanaho muri Rayon Sport. Koko biraza gusobanura iyi statement. Ngewe iyi statement nyibona nabonyemo ibintu byinshi, hari mixed emotions, hari recent times have been challenging. Aratubwira izo challenges, and the management choose a different path. I respect the decision. Urahita wumvamo akantu gakomeye. zinyuranye, kugera ku bayobozi b'amakipe, kugera ku ba sportif, abakinnyi, abatoza. Nabonye message kugera ku batoza babaye muri Rayon kera b'abazungu, abanyaburayi bagiye, abantu ntatekereza ko bakigirana nimero yanjye. So navuga ni ibyo aribyo byose nuko ntari umuntu ubana nabi. Ibyo aribyo byose nuko ntari umuntu ugoye. Anyways turanabana mwebwe mu kazi hano maze, ntabwo ari twuri kubwira, ntabwo ari mwe ndi kubwira, abantu babyumve neza. Mu kazi hano maze mu umwaka umwe, ariko tubanye nk'imyaka 10. Mwebwe abatanzi rero buryo sinda byiza ko umuntu yivuga, ariko abantu barabizi ko ntari umuntu ugoye. Rero bimpa umunezero kuba byibura mfite that mfite kuba nzwi neza, ndi umuntu warezwe, watojwe. Burya uburere bwo mu rugo, uburere bw'idini, ibi ngibi amatorero atwigisha, nemera ko nabutoye. Nkagiramo rero uwo munezero, ari kuvanzemo n'akantu katarako kwishimira ku buryo bigenze. How did the story end? I wish ko story yakabaye irangira, kuko burya nta nkuru itagira iherezo. Burya niko bavuga, nta story itagira end. There is no story without an end. Iyo niyo mwabana iteka ryose, umunsi wawe wa nyuma ubaho. Ariko ubaho ute? Byanyuze mu yihe nzira? Nakifuje ko nari kusezera ntafite mixed emotions, nakabaye nsezera harimo ibyishimo gusa, ariko harimo ibitaragenze neza muri iyi minsi. Nibyo nise challenging situations zimaze iminsi recently muri iyi minsi. Hanyuma nubwo urimo wumva gutyo tuvuga ngo ni farewell message nanditse, harimo ako sentence kavuga ngo the management chose the other path, different inzira itandukanye. Bivuga ngo ubuyobozi bwahisemo ibitandukanye n'ibyo nifuzaga ku giti cyanjye. So ubuyobozi bwa Rayon Sport ntabwo bwanyirukanye, ariko ubuyobozi bwa Rayon Sport bwanyeretse ko bifuzaga bitandukanye n'ibyo nsanzwe mbakorera. Banyeretse ko bakwifuza kugira wenda undi, ariko babikora
mu mu buryo buryo butari ubwo kukwirukana. oya ntago banyirukanye bityo rero nk'umuntu ureba kure ngiye kujya mu madetaye amwe n'amwe nk'umuntu ureba kure nahisemo ko dutandukana ku bwumvikane bitajemo kwirukanwa bitajemo Waserera nyinshi uyu ni umuryango Kubangamirwa. association kubangamirwa kurara ntasinziriye bitewe n'ibintu bitari byiza byabaga cyangwa n'ibyakurikiraho cyane ibyaba wabonaga mu mboni nzira z'ibere. mbona ko bishobora kuba burya hari igihe igicu kikwereka ibintu ahazaza ya eh Now, rero ndi umuntu ukunda ngiye kubabwiza ukuri Yeah, sure. if I was to choose a football club to support ndi hanze y'umwuga w'itangazamakuru that would be Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe nakunze gusa ntibibangamira umwuga wanjye hano ngende umuntu ugomba kuba netre aba bantu bose twicaranye kuri aya meza bafite amakipe bakunda ariko ntabwo tugomba kubigaragaza ngo tubishigireho ibitekerezo byacu niba nkunda Rayon Sport nje moza ku nke cyape niba nkunda Rayon Sport ntago ari gutyo buri mwuga ugira ubunyamwuga bwawo gusa bidakuyeho ko iyi kipe nyishimira uyu muryango wa Rayon Sport ndawushimira Reka aho ngaho mitena nakuhishurira n'ikintu kimwe. Tujya gufata umwanzuro yuko ari wowe ugomba kuza hano ntabwo twari tuyoboye yuko hari service usanzwe uha equipe ya Rayon Sport. ndi associé nayo Uri associé nayo kandi mu buryo direct. Rero ngewe nk'umuntu wari ukuzi na bagenzi banjye twararebye dusanga iyo service utanga muri Rayon iyo kipe muri associé kandi izagaruka mu biganiro byacu tuzakorana ahangaha ndetse n'andi makipe y'amakeba na Rayon Sport twaje gusanga bitewe nuko tukuzi n'ubuhanga bwawe ufite ku mwuga w'itangazamakuru bitazigera hano rero Ngabo Robeni yari akomeje gutangaza cyangwa se kuvuga uburyo ki Rayon Sport yaba ifite ibibazo mu miyoborere abayobozi b'ubu ngubu bananije mu by'ukuri Ngabo Robeni hari ibyo bifuzaga gukora hari ibyo bifuzaga gukora Ngabo we nk'umuntu usanzwe uzireyo ukunda Rayon atakifuza kubona bikorwa byitwa ko ari umukozi wayo niyo mpamvu yahisemo kuvuga ngo reka mve muri ekipe ni ikiganiro kirekire yagiranye na Radio TV 10 kuko ni umunyamakuru waho tunabashimire ariko icyo tugomba kugarukaho nuko aba bayobozi baza mu ekipe yacu baba bakunda umupira w'amaguru ese aba bayobozi baza bayobora ama ekipe yacu aho ntibaba bazanwa n'inda ese abayobozi baza muri ekipe nka Rayon Sport APR FC n'abandi aho ntibaba bakoreshwa hakaba hari umuntu hariya usetinga ikintu kugira ngo gikorwe hanyuma cyarangiza gukorwa akaba we ari buze kucyungukiramo kuko kumbwira aka kanya Ngabo Robeni wari umaze imyaka 6 kandi kuko biragaragara ko imbuga nkoranyambaga za Rayon Sport zarakoraga kuvuga ngo utandukanye na Ngabo Robeni kugeza n'izi saha Rayon Sport ubwayo ntiyabasha gusobanura impamvu nyirizina Ngabo Robeni yasezeye kuko ku giti cyaravuze habaye hari ikipe naba nkunda kuri hano mu Rwanda ni Rayon Sport bivuga ngo yatangaga imbaraga ze zose ni ikiganiro kirekire yatangarijemo byinshi yagaragaje uburyo kiba yagiye ananizwa abitwa abayobozi bakaba bamusaba ibintu bitandukanye n'ibyo yemera nk'itangazamakuru gusabwa ngo gupostinga ibintu biriya narindi kubabwira bya Rwagacoro ndetse n'abandi aho yatangaje ko abakinnyi bano batandatu urumva ikipe niba perezida cyangwa se umuvugizi amaze gutangaza ko abakinnyi bose bari hasi bashaka kugura babo bakafata serumu ngo birukana uko bashaka Ephraim Kayiranga yavuze ko yaba mu Rwanda nta merikato zabagaho mu Rwanda byagorana kubona ekipe ifite perezida cyangwa se komite nyobozi kuko abenshi muri abo ngabo bazanwa n'inda
baba bashaka gukura cyangwa se indamu baraza gukura muri Amerika. Twavuga byinshi rero, turasoza. Njyewe nk'umuntu ukunda umupira w'amaguru cyangwa se muri rusange, hari icyo nshaka gusaba ubuyobozi bwa Rayon Sport, ariko hari n'ubutumwa nshaka kugenera abayobozi b'inzego z'igihugu badufatira imyanzuro. Abayobozi ba Rayon Sport, iyi ekipe muyobora mwayisanzeho, muzanayisigaho. Iyi ekipe muyobora ifite abantu bayikunda kandi bafite amarangamutima. Iyi ekipe muyobora ifite abo ifatiye runini. Iyi ekipe muyobora ikundwa n'abanyarwanda benshi, uburyo rimwe na rimwe bamwe muri bo bananirwa kwihanganira intsinzwi zayo, bakaba babura n'ubuzima. Birakwiye ko mureka amatiku, mukareka uburiganya, mukareka guterana amagambo, guhangana, mugakorera ekipe yabazanye. Ikirangantego kiri ku mutima cy'imbere ya Jazz kikaba ari cyo kibakoresha, ntimukoreshwe n'inda zanyu. Turasaba abayobozi ba Rayon Sport gutekereza kabiri mu gihe baba bagiye gufata umwanzuro runaka. Abayobozi ndetse reka mvuga abafana barambiwe kubeshywa, babeshywa nk'aho ari inkoko za zindi zibeshywa ibishunga. Barambiwe kubeshywa ngo tuzakora ibi, tuzakora ibi, tuzakora ibi, tuzazana bisi, tuzazana ibi, tuzakora ibi, tuzakora ibi, mugasinya amasezerano ya rwihishwa, hari izindi nyungu muri bukuremo, mugakoresha umutungo wa ekipe mu buryo bwanyu mushaka, ku buryo bivuga ko iyaba habagaho igenzura ry'imari muri Rayon Sport nta n'umwe wasigara. Turasobara rero n'inzego z'igihugu nkuru, by'umwihariko urwego nka RGB, nijya gufatira umwanzuro wa Rayon Sport igitekereza ku bakunzi, ntikagitekereza ku bayobozi izanye. Turasaba ko iki kibazo cya Rayon Sport gikemuka mu buryo bwihuse, dusaba ko n'inzego zahana buri umwe wese waba ari muri ibi bibazo bya Rayon Sport uteza umubabaro muri Rayon, uteza umwiryane muri Rayon. Hari umuntu uri hanze hari yari guteza umwiryane muri Rayon, tutazi ngo ninde. Leta ni ifite abakozi b'abahanga mu nzego zitandukanye, bakora iperereza bamenye umuntu uri inyuma y'ibibazo byose bya Rayon Sport ninde. Sinariyo gusa na za Kiyovu n'indi makipe mu Rwanda afite ibibazo by'abantu bagenda bakamunga bimungu. Turasaba kandi inzego zikomeye z'igihugu guhagurukira itangazamakuru ryijanditse mu bukomisiyoneri bw'umukino, aho kugira ngo bavuge amakuru yubaka abanyarwanda, yubake siporo nyarwanda, bavuga ibintu bisenya bakagenda bakandagazanya. Twebwe rero nk'abantu dukunda KGD TV Rwanda tuzakomeza gushyigikira siporo nyarwanda ndetse na siporo muri rusange. Ndizera ko ikiganiro cyagenze neza, byari byinshi twaganiraho, ariko n'ibindi muzajya mushaka ko tubashakira turahari ku bwanyu. Mukomeze rero mukore subscribe kuri KGD TV Rwanda, hanyuma musharinge ikiganiro ndetse mukigeze no kuri benshi. Mugire umugoroba mwiza naho ubutaha.